yesi ashimwe uramutse neza uyu ni umunsi wanjye uyu ni umunsi wawe kubera umunsi mwiza urakoze kugirira imana yawe umwanya cyane cyane mu ijambo ry'imana ufite inyota yo kumva ikimana ivuga ufite inyota yo kumenya imana reka mabwire ko uko tumaze kugira ubucuti n'imana uko tugenda tuguriza ubucuti na kirisito ikintu cya mbere gikwereka uwo mitima yacu no kwifuza kumenya iyo mwana no ukwifuza kuyimenya itariki kumenya ngo ndamenya isitwari ndamenya amakuru y’abayuda uko byagenda y'erusare nk'uko byagenze kuko mbibutse ko bibiriya irimo inkuru itumenyesha imana irimo inkuru itumenyesha kirisita irimo inkuru itumenyesha ibintu byose ku mana yacu rero inyota ya mbere iza mu mutima w'umuntu wakijijwe inyota ya mbere ikwiye kuza mu mutima w'umwana w'imana no kwifuza kumenya iyo umana yamukunze urukundo rutarondoreka amakuru y'ukuri tuyakura mu ijambo ry'imana cyane ukabigirira umwanya kandi ukabigirira umwanya uhojejeho atari ibintu bya rimwe na rimwe iyo urava muri urajya muri bibira kuva mu gitondo ni n'imugoroba ariko bikaranga umunsi wawe buri munsi kadufatanye gusoma igice cya mirongo ine na gatanu ndetse n'igice cya mirongoine nagatandatu mirongoie nagatanu na gace gatoya turasomaho imirongo imwe hanyuma tuge ku gice cya mirongo ine na gatandatu ngo ijambo umuhanuzi yeremiya yabwiye baruki mwene neriya igihe yandikaga aya magambo mu gitabo yandikishijwe na yeremia mu mwaka wa kane wa ihuye mwene Yosiya umwami wiyuda ati uku ni ku iteka imana yasirari kubwira baruki we mwibuke ko baruki yari umwanditsi wa Yeremiya bagiye bakorana umurimo kenshi imana na mugarutse ku kumushikamisha umutima niba ariko navuga kuko nawe intambara zageraga kuri Yeremiya zageraga no kuri baruki kurwanywa kwageze kuri Yeremiya n'iya kwagerwaga no kuri baruki ariko imana nawe iramuzirikana hari igihe mu gukorera imana yacu tuba tukubwira ko imana itareba imirimo yacu itareba ubwitange bwacu cyane cyane bwabwitange ukora abantu batanareba ariko reka mu rwego nacyo na kimwe gicika amaso y'imana niba abantu bazima bashobora kurukonesa cyangwa gushima ikiza wabagiriye umutekereza yuko imana yakwirengagiza ubwitange bwacu muri ubu bwami imana irabireba ngo uko niko uwiteka imana Isiraheli ikubwira barukiwe iti waravuze uti yewe mbonye ishyano kuko uwiteka yanyongereye agahinda ku mwabaro wanjye ndembejwe no kuganya simbona ukundi uhuka ukaba ariko uzamubwira uti uko niko uwiteka avuga ngo dore icyo nubatse ngiye kugisenya nicyo nateye nk'insina ngiye kukirandura ndetse mu gihugu cyose mbese nawe urishakira ibikomeye ntukabishake kuko ngiye guteza abantu bose ibyago ariko ubugingo bwawe nzabugute nzabuguta barurira aho uzajya hose ni ku witeka avuga imana iramusaba kutishingikiriza ku bikomeye mu busobanuro bwa bea na bivuga izina ry'umugabo umwe wari ukomeye ku gihe cye wari mwene wabo wa baruki noneho impanira iramutuma ukishingikiriza ku bikomeye ukishingiza ku bakomeye komeze nyumvire ndahamya ko kwandika ibyo yavugaga kandi uburyo yari yararwanyijwe byari bikomeye baruki nyuma y'andi magambo baruki gukorana na yeremia byari bikomeye ariko impanira iramubwira ngo humura naho umuze hose wese winza gutabara amahoro wikwishingikiza ku bikomeye wikwishingikiza ku bigaragara n'amaso birashoboka ko wenda yenda kuva muri uwo murimo cyangwa se yenda yakurekeraho ariko imana nawe ngo utuma imana iratuzi ibyo dukora byose kubaha izina ryayo imana irabizi kandi byose bifite ibihembo bifite ingororano bifite inyungu rwose zibivamo niba abashebuje beza cyangwa abakoresha beza cyangwa abantu b'imfura bashobora kwibuka ineza bagiriwe n'abantu abantu bakaza kubitura ari abantu basanzwe nta nkaswe iyi ntago gukora imana bibishye ntabwo ari umugoko ni umwana w'imbabazi n'urukundo rwinshi ubwitange bwose wakoze ku bw'icyoro cy'izina ry'imana gukomeza abantu b'imana guhesha izina ry'imana icyubahiro ntabwo bizapfa Imana ibereye umugisha reka dukomeze ku gice cya mirongo ine na gatandatu ijambo ry'uwiteka ryaje kumanuza iremiya ryerekeye ku banyamahanga ibya niko umwami wa’ Egiputa zari ku ruzi ufulate ikarike menshi izo ntibikadineza Umwami biba buroni yanesheje mu mwaka wa kane wa yu huya kimu mwenesia Umwami ni muringanize nto ni nini muteze urugamba nimutandike amafarashi muyageho mwebwe abagendera ku mafarashi muteze urugamba mwambare ingofero mucyaruse amacumu mwambare imyambaro y'ibyuma ese mbabonye mwiki bakutse umutima basubira inyuma kandi intwari zabo ziraneshejwe zirahunga ziriruka ntizarinda kurora inyuma ibiteye ubwoba biri impande zose ni kuyiteka avuga maguru zo muri bo ze guhunga n'intwari zabo ntizizacika ku icima ikasikasi kuruzi ufurate niho basitariye baragwa yeremiya yongeye kuvuga ibyointambara zigiye kuza muri egiputa uburyo nubwo bari abantu b'intwari uburyo nubwo bari bafite ingabo zikomeye ariko bagiye nabo kunyanyagira bagiye guhunga mu yandi magambo mwibuke yuko imana yabwiye ububwoko bwayi bw'abayuda ko igiye kubakurikira no muri egiputa yarabuje guhungirayo ariko baranga bahungirayo none intambara naho zigeze umwami nebukadinezari naho agiye kuhatsinda dukomeje ku murongo wa karindwi nguwo ninde wuzuye umeze nka nili amazi ye akiremamo ibigogo nk'ibyinzuzi igipu haruzuye hameze nka nili amazi yayo yiremamo ibigogo nk'ibyinzuzi haravuga hati nzaguruka nk'irisi yose nzaremba urumurwa nabawutuyemo nimuzamuke mw'amafurashe imwe namwe mw'amagare imwe nimuhorere n'intwari zisohoke abanyetiyopiya n'abiputi bitwaza ingabo n'abirudi bitwaza inkweto bakayifora uwo munsi ni umunsi w'umwami w'iteka Nyiringabo ingabo umunsi wo guhora kugira ngo yihorere abanzi be kandi inkota izarya ihage inkwe n'amaraso yabo ishira inyota kuko umwami w'iteka Nyiringabo afite igitambo cyo gutamba mu gihugu kikasikasi ku ruzi rwa ifurati mwibuke ko abantu zimwe na rimwe hari igihe bamanukana none mu mvugo imeze nk'isiga ariko ibi biteye agahinda inkota izanywa amaraso ye guhaga kubera iki hagiye kuzabaho impfu nyinshi intambara zikomeye zibasanze muri gikuta dukomeje ku murongo wa cumi na rimwe ngo zamuka uge igareyadi wikurireyo umuti wmora wa wamwariwe umukobwa w'igiputa imiti wigwiriza niy'ubusa ntabwo uzakira amahanga yumvise gukorwa n'isoni kwawe kandi siyuzuwemo n'umurogo wawe kuko intwari ikubitana igitsiburira n'iyindi zombi zikagwira icyarimwe reka dusome aya magambo ku murongo wa cmirim cmabiri muri bibiliya ijambo ry'imana kuirang tubyumve mu kinyarwanda cyoroheje ngo bantu bo mu misiri ni mujye yo Mushakashake icyomoro nyamara ntacyo kizabamarira igaliade ngo hari ahantu bavangira amavuta bavangira imibavu bahavangira n'imiti ngo bane uwo mu misi ni mujyi galiade ni mujyeyo mushakashaka shaka icyomoro nyamara ntacyo kizabamarira igikomere ntigiteze gukira amahanga azumva ko mwacishijwe bugufi umuburo wanyu uzakwira mu isi yose koko intwari izasakirana n'izindi zombi zizagwira icyarimwe uva mubona igipfuta nayo igiye gukubitwa hasi imana itugirira ubuntu ijambo w'iteka ry'impano ziremiya ukuntu reka umwami wa burone azatera igihugu cya igikuta mu bimenyeshe muri iyo mu byamamaze imigdori mu byamamaze inofu n'iha panesi muti hagarara ushikame kandi ube witeguye kuko inkota imaze kurimbura abagukikije kuki intwari zawe zagiye inshuca imwe ntibaruhije bahagarara kuko w'iteka ari we ubirukanye imana itugirira ubuntu mu mbabazi z'imana iteka habanza kuburira icyo twita imiburo amagambo yose twumva y'imana ibintu byose bigera mu matwi yacu imana yabikoresha kugira ngo idukangure itume dupeyingi atensheni itume tuba amaso niba turabihana twihane niba turabihindukira tuhindukire niba turabagaruka tugaruke ntabwo gukubitwa guhana bijya bigera ku muntu imana itabanje kumuburira imana ni n'inyembabazi n'inyabuntu butangaje ariko akenshi hari igihe amatwi aba afunze rwose ku buryo umuntu atumva imiburo y'imana nk'uko byagendekeye ubu bwoko dukomeje ku mirongo cumi n'icyenda yewe mukobwa utuye muri Egiputa gikuta we kora impamba witegure kuko ugiye kugenda uri umunyagana nk'uko kwiye kubibuza ngo yewe mukobwa ntabwo bivuga ko bizaba bireba abakobwa gusa ahubwo ni mvugo ishushanya ariko ni mvugo bayita ishushanyo umuntu ariko iraba yerekeza ku baturage bose baho ngo gifite ahameze nk'ishashi nziza cyane ariko kurimbuka kuje guturutse ikasi kasi kurasohoye n'abakorera ibihembo baho bameze nk'inyana zishishe ziri mu kiraro kuko nabo basubiye inyuma bagahungira hamwe ntibari akarusho bahagarara ku munsi w'ibyago byabo wabatunguye ari igihe cyo guhanwa kwabo ijwi ryabo rizagenda nk'inzoka kuko bazaba bari kumwe n'ingabo bazamutera bafite intorezo nk'abasa inkwi witeka aravuga ati bazatema ishyamba rye nubwo ari inzitane kuko ari benshi kuruta inzige kandi ntibabarika umukobwa wiyo azamwara azatangwa mu maboko y'ubwoko bwe kasi iyo bivuze ngo bazatem ishyamba rye nubwo buzarimburwa bushiri nta kintu kizasigara aho hantu ngo nubwo bari bakomeye n'abakorera ibihembo byabo bakomeye bafite imbaraga ariko uwiteka arabarikuye arabatanze bazagirwaho n'ibyago n'amakuru igiputa yahoze ikomeye ngo iza kubitwa hasi rwose dukomeje kuri makumyabiri na gatanu ngo uwiteka nyiri ingabo imana yisirahira avuga iti ngiye guhana amoni wino na Farawo na igiputa n’ibigirwamana amana n’abami baho ndetse na Farawo n'abamwizigiye bose nzabatange amaboko y'abahiga ubugingo bwabo no mu maboko ya nyabukadenizari umwami wa buroni no mu maboko y'abagaragube kandi hanyuma y'ibyo hazongera guturwa mu bihe bya kera ni ku witeka avuga ariko ntutinye weho yakobo umugaraguhange kandi ntukuke n'umutima isiraheri we kuko nzagukiza ngukuye kure n'urubyaro rwandukuye mu gihugu barimo ari imbohe yakobo nawe azagaruka abe amahoro kandi agubwe neza ntawe uzamutera ubwo ntutinye yakobo we umugaraguhange ni ku witeka avuga kuko ndi kumwe nawe kandi nzatsembaho rwose amahanga yose nayo narakwirukaniyemo ariko weho sinzagutembaho rwose nzaguhana uko bikwiriye ariko ntabwo nzareka kuguhana imbabazi z'imana ziracyari izamuha naho gake ariko izamugarura izongera imurinde imana itugirire ubuntu iteka isiga umwanya w'imbabazi niyo mpamvu yabuze ngo yakowe ntutinye igihe kizagera uzongera guhura yewe n'iyo gikuta nayo ntiririmo iziri ubusa nayirazira ibigirwe amana byayo ariko igihe kizagera nayo izongera guturwa imana y'imbabazi iduhe kumva ijwi ryayo tutarinze kwinjira mu bihe by'ibihano tutarinze guhura ni ingaruka z'amahitamo yacu mabi twumve rwose tukiri mu buryo bukwiriye tujye duhindukira bikiri buhuba nuna sitara ujye uba umuntu ugaruka vuba nuna cogora ujye uba umuntu ugaruka vuba urakoze kubamo ijambo ry'imana ugira umunsi mwiza